Ikibazo ntabwo ngiye ndi kucyumva. Ndetse utacyumva n'ibiki bicanganye nyine ko yayitwaye? Nyine wowe icyo gihe ayijyana wari uhari kumushinja? Njye nari mari nahaciye mvuye gutoragura udukwi, nzamukira kuri iyo nzira ndamubona ari kuyizitura, arangije arayizamukana. Nibwo yahuye n'abo bagabo bavugana ibiciro, nabwo narumvaga. Warumvaga? Narumvaga. Ese wa mugabo, wowe mvugaho iki ibyo bintu? Nanjye bundi ni ukuvuga ngo nsa nkaho nabyumvisheho, ntabwo mbizi neza ariko. Uyu wowe None se uravuga ibintu utabihagazeho? Utabizi ushatse waceceka rwose kuko byakugiraho n'ingaruka. Ntabwo mbizi ariko nyine nari mbiziho gakeya. Oya, we mwazanye urimo wigira nkaho muri kumwe, nende kuriya witaruye ikibazo kijyemo nawe tubwire. Njyewe narabibonye, nari mvuye gusarura utwumbati twanjye ndabibona yarayijyanye. Twatuvuge neza. Yarayijyanye baza Olivier. Nuko ubundi buramutse babikomeza iriya ntibari no kuyifata, bari kuyigarura harya ruguru rwa Binago, niho bayigurishirije, ndabizi, niho yaburi burengero. Ese wowe uri kurega ubundi isaha y'i 12 utaracyura ihene, uba wumva koko abantu b'iki gihe Nawe yabigizemo biri bugende? uburangare, nawe yabigizemo uburangare. Rega ubundi n'iyi imvura iri kugwa byonyine, nubwo yabwa ihene buhumurira imbwa ikaza ikayiba, siko se mu isoko usanga babizi abaturage b'inaha babizi. Ako se ubwo ibyo bintu byari bihozeho cyangwa ni ukubera ko iminsi ya Noheli yegereje mo barashaka? Ibyo se nabyo byakora uzi ngo. Oya, ariko nanone ntabwo twarengera, kuba atarayicyuye sivuze ngo bayibe. Ngo kwanga birenganiramo nanone. Oya, ahubwo se uwo muntu wibye ihene nini? Gusa uraho utamuzi, ni cya gisambo utamuzi atari Didi. Didiye, ka gahungu k'amafuti kamwe kitaruzwa ubwuma ngo ntanyibe n'umwana arusha. Ni abo ngabo iki gihugu kidashaka, bakomeje kurengera abaturage. Bakeneye mw'iki gihugu. Arebe nawe aceceka, aceceka tamusebye. Olivier, dore nguriya ubundi se buriya? Dore ngaho. Uriya ka Kari. Niwe rwose. Wowe nawe mumunzanire, mumunzanire. Aramuzana. Muzane, mujyane, mujyane. Mujyane. Wowe musore. Salamu, sawa. Ni iki mpagarika ni? Ni sawa. Bigenze bite, bigenze bite? Nta yajyanye, nta yajyanye wa musore. Cyangwa ugize ubwoba sha, ugize ubwoba? Oya, nta We cucu, genda umuzane. Wowe musore, muzane, muzane. Icara hasi, wowe mukwiye mwa yewe mukwiye ari ahepfo. Reba hano. Wowe gira ikintu. Iyi misatsi ni iy'ibisambo ko mbese Yageze imbere ya mudugudu. Naramwiboneye, naramwiboneye. Ntacyo, muceceke, muceceke. Naramwiboneye. Reba hano wasambo we, reba umusatsi cyikoreye. Oya, yageze imbere ya mudugudu nta muciro umukwiriye. Mbese sa ihene y'abandi wajyanye irihe? Uratuzanira ihene. Naramubonye, njye narakuboneye cya gihe mvuye kuza. Umwihorere atubwire. Warayiye cyane, ntiwayiye? Ihene urayizana, ihene urayizana hariya nawe, cyangwa wasa nawe munafatanyije, ndawe wajya kurigisa, nawe wajya urigisa. Urayizana, njye ntabwo ndi igisambo. Reba hano. Namaze mu dubu. Reba hano. Nta bintu byo kugikubita bizamo se. Wamukubita. Bwira, reba hano. Oya, ibintu Ni isambu. byose ugomba gucika mu Yigiye, reba hano. Koko bigenda. Mureke mbabwire. Telefone zibure mu mudugudu, amahene agure mu Tubwire se nyine, tubwire. Mbabwire nyine. Oya, uravuga wayishyize. Iyo hene warayijyanye? Nta hene najyanye rwose. Warayijyanye? Wowe emera ntwara, vuga yego cyangwa oya. Kubita. None se icyo mbanze mubaze. Namwe muri abagome rwose. Mukubita igiti gishaje. Iyo hene iri hehe? Iyo hene iri hehe? Mwongeze imyaka. Ubu kuvuga. Ihorere koko ubundi. Bibira. Mukajya mufate nyine. Kubita igisambo, baravuga ngo igisambo nimugifata mujye mugikubita. Iyo hene iri hehe? Iri hehe? Nyine iyo hene iri hehe? Ihene narayigurishije. Warayigurisha? Ndumva kidashaka gusobanura. Iyo hene warayigurisha? Yakuye ihene yanjye, uzana ihene y'abandi. Cyangwa we yarayigurishije mu mwaka. Uzi ikintu tugiye gukora? Ugiye kwemera niba uzayimusubiza cyangwa tugufunge. Urabyemera? Iyo rero nguhaye banza cyacyohe none wowe nani. Urampereza ihene yanjye, ntabwo ibintu ntabwo mbyemera ngo yimuhe. Banza unyumve wagisanga iyo hene nguhaye ibyumweru 2, ihene y'uyu mumama. Neza ko amaze mudugu. Uri kumva? Mudugu, reka nkubaze. Mudugu, ntabwo nzi ko iyo yanganaga nk'ikimasa, ntabwo Kera mbyemera. Nanone kubwira igisambo ngo rigende tuzamura ihene mutabikemuriye aha, nabyo niko kamwe. Reka muniga mugakuriremo. Bana bana, ariko cyara muzane kino kihambo. Mwajya mujyana mu kigo ngororamuco. Muri mu murenge mumara icyo bantu namwe. Wavuye mu ishuri ryari? Ufite imyaka ingahe? Mu murenge nk'abantu muba Muri umwana nkava mu Uvuye mu ishuri. ishuri ufite imyaka ingahe? Ntabwo se uzi kuvuga? 7. Reka nkubaze, reka Subira nkubaze. kwiga rero mu Rwanda. Akandi kabazo k'amatsiko: ubundi ihene wayishyize he? Mu by'ukuri wayigurishije n'abahe? Uriya wa ruguru. Musubize abana ku ishuri, mugabanye uburara Baravuga bwa ngo, baravuga ngo Tugiye kugenda. Perezida rero ibaye. Base mucome yaguhaye n'isosi. Reka mbabwire. Twumvikane. Twumvikane, mudugu. Iyo hene kuko kuyira nta faranga ufite, nyoka ari buyirire. Ahubwo wowe mu gitondo usubire ku ishuri. Mu gitondo usubire. Iki ngiki ubundi ibi ni nabyo bivamo ibihazi by'ejo. Biriya nibyo bivamo ibisambo. Mudugu, njye no kumenya uburenganzira, njye mba nanamukuyemo umwuka. Oya, nanone kwihorera ntabwo Njye mudugu, njye reka nkwereke, njye reka nkwereke mudugu, njye kugira ngo uzanemere, njye ngiye no kugenda mutamukuramo umwuka. Urumva? Buriya iyo mumfasha, njye mba mukuyemo umwuka, ntabwo no gutya gusa. Usubira kwiga kavura umuyaga. None se ubwo Musubire ku ishuri. Muzi ngo namutinye se? Ese bigenze bite? Mwumva, musubire ku ishuri. Kubita se njye mubireba. Wakwakije idura buriya ra. Ikije idura. Musubire mu nama. Uburenganzira njye Tujye ikindi kibazo. Oya, nanone oya, isambo cyerekana ngo mudugu ugiye kumukubita. Wihane, wihane, wihane.